Kariza Lorette Andery ni urubyiruko, umunyeshuri muri kaminuza, ni umwanditsi ariko akaba ari na komiseri ushinzwe amakuru no kwibuka muri ARG. Ndagira ngo kandi numire umurinzi w'igihango Mukasarasi Godelive. Mukasarasi Godelive yahawe ishimwe ry'ubumwe mu mwaka wa 2018. Nibyo bimugira umurinzi w'igihango ku rwego rw'igihugu. Abarinzi b'igihango ni abantu bakoze ibikorwa by'indashyikirwa bigaragaza ubumwe n'ubwiyunge. Ni award bahabwa na Unity Club n'Umurumuri. Akaba kandi ari n'umuyobozi w'ikiswe Sevota. Sevota ni umuryango ufasha abapfakazi n'imfubyi, ariko cyane cyane agakorana n'abamama bafashwe ku ngufu mu gihe cya Jenoside n'abana babyaye. Abo rero nibo turi buganire uyu munsi. Mukasarasi Godelive ni umumama ariko ukora ibikorwa byinshi byo gufasha abantu. Yagiye abihererwa ibihembo mu bihugu bitandukanye. Hari igihembo yahawe muri Italy, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no muri Canada. Mugiye kuri Google mu ihuriro rero rya 11 hari mu mwaka w'ibihumbi 2019. Ihuriro ryafashe ihuriro iyo rihuye bagira imyanzuro. Iyo myanzuro muri Unity Club bayita ibyemezo ngiro. Ibyemezo ngiro rero by'ihuriro rya 11 byose byagarukaga ku rubyiruko, ku bato b'u Rwanda, hagamijwe kubaha urubuga, kubarinda no kubasigira umurage mwiza no kubafasha kubigiramo uruhare. By'umwihariko icyemezo ngiro cyo muri iryo huriro cya 3 cyagiraga kiti gusesengura no kumva inshingano dufite nk'ababyeyi, nk'abakuru, nk'abarezi kandi nk'abayobozi mu guhererekanya umurage mwiza hagati y'abakuru n'abato. Muri iryo huriro kandi umunyamuryango w'ikirenga wa Unity Club, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, yasabye ko ibiganiro bizagire abawushyigikira. Ni muri urwo rwego Unity Club yafashe iya mbere itangiza ibi biganiro nk'uko MC yabivuze, ariko ibona ko bidahagije, itekereza ko hakorwa n'ubushakashatsi. Hakorwa ubushakashatsi tutirengagije ko hari byinshi byakozwe, ariko hari hakigaragara ko ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi kuri bamwe mu rubyiruko rw'Abanyarwanda ruri mu kigero cy'imyaka 28 zigihari. Ubwo rero nibwo hatangijwe ubushakashatsi, hashyirwaho itsinda, hakorwa ubushakashatsi bufite insanganyamatsiko igira iti ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 ku rubyiruko rwashegeshwe kurusha abandi, gusesengura ibibazo bahura nabyo kenshi no gushaka ibisubizo birambye kugira ngo ibyo bibazo bidakomeza kuba uruhererekane. Ibyiciro rero by'urubyiruko ubushakashatsi bwagaragaje ko rwagizweho ingaruka na Jenoside n'aba bakurikira. Ni urubyiruko rwarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Nk'uko mubizi, uru rubyiruko rufite ibikomere bihoraho kandi bigaruka kenshi bitewe n'impamvu zinyuranye. Mariya Yohana yaravuze ngo, araririmba aravuga ati nkomwana gato nkibuka, nkabibuka cyangwa nkamwibuka. Hari ibintu mu buzima tubamo uru rubyiruko narwo rugeramo, bikomere bikagaruka bigatuma byatera ihungabana. Urundi rubyiruko rwakoreweho ubushakashatsi ni urubyiruko rutazi inkomoko yarwo. Urubyiruko rutazi ngo mvuka aha, ababyeyi banjye naba. Urwo rubyiruko narwo rwagaragaje ko rufite ibikomere by'umwihariko. Urubyiruko rundi rwakoreweho ubushakashatsi ni urwavutse ku babyeyi bafashwe ku ngufu mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Uru ni urubyiruko narwo rufite ibikomere rukomeretse, ababyeyi babo barakomeretse
kandi nabo barakomeretse. Ngira ngo umurinzi w'igihango araza kuduha amakuru kuko ni abantu yitaho by'umwihariko. Urundi rubyiruko rwakoreweho ubushakashatsi ni urukomoka ku babyeyi bahamijwe ibyaha byo kugira uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Urwo ni urubyiruko narwo rufite ibikomere by'umwihariko kandi ngira ngo buri wese arabyumva. Urubyiruko rwavutse ku babyeyi badahuje ibyiswe amoko, byagaragaye ko urwo rubyiruko narwo rukomeretse kuko ahanini usanga rudafite aho rwisanga. Ikindi cyiciro cy'urubyiruko cyakoreweho ubushakashatsi ni urubyiruko rwavutse nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, kandi nibaza ko benshi muri mwe mushobora kuba muri iyo kategori, muri batoya mwavutse nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Mushobora kumva ko abo bantu nta bikomere bafite, ariko ubushakashatsi bwagaragaje ko uru rubyiruko narwo rufite ibikomere bigomba kwitabwaho by'umwihariko. Rero muri uru rubyiruko turi kumwe hano nabo bamwe muri bo bagaragara muri ibi byiciro maze kuvuga haruguru byakorewe ubushakashatsi. Munyemerere ngaruke kuri pano. Adidas Kwizera uri umwe mu rubyiruko rwavutse nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Nta ruhare wigeze ugira, ariko ibyo ntibikubuza kuba ufite ibikomere bikomoka ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Wakuze utarerwa n'ababyeyi kubera ko papa n'abandi bo mu muryango bafunzwe bazira uruhare bagize muri Jenoside yakorewe Abatutsi, ariko ibyo byose ukaba warabikuyemo imbaraga zo kudaheranwa. Ubu ukaba uri urubyiruko rufasha abandi kuba umwe binyuze mu biganiro. Ndagira ngo usangize bagenzi bawe b'urubyiruko urugendo rwawe, ibikomere by'umwihariko wagize kubera amateka yawe, ndetse n'uburyo wakoresheje kugira ngo udaheranwa nabyo. Umwanya ni wawe. Murakoze Moderator, murakoze namwe banyakubahwa muteraniye hano, urubyiruko, abayobozi mu nzego za leta, mbanje kubasuhuza mwiriwe. Nk'uko babivuze, amazina ni Kwizera Didas, mvuga mu karere ka Bugesera, umurenge wa Gashora, mu burasirazuba. Navutse mu 1996, Jenoside yari imaze imyaka 2 ibaye. Muri uwo murenge wa Gashora hari urwibutso rushyinguyemo abazize Jenoside yakorewe Abatutsi barenga 5,000. Nje nk'umwana nkaba nkomoka mu muryango w'abahekuye igihugu, kuko data, sogokuru, data wacu, abo bose bagize uruhare mu kwicwa kw'abo Batutsi. Ntabwo byari byoroshye kuko navutse ndeba papa, ngira imyaka y'ubukuru namubona, ariko nagerageza kubaza mama akambwira ko azambwira ko nyiri muto. Iyo twajya gusura papa kuri gereza, ndabyibuka hari umunsi yigeze kumubaza, ndamubaza ngo kuki tutabana. Agiye kumbwira arambwira ngo bamubeshye ko yishe Abatutsi, niyo mpamvu tutari kumwe. Gacaca zitangira, mama umbyara yatanze amakuru yahamyaga ibyaha data na bamwe mu muryango data akomokamo. Aho niho nakuye igikomere gikomeye cyane, kuko naje kuhaburira n'umubyeyi, mama itarogwa ava mu buzima. Ariko ndabyibuka ubwo yari agiye gupfa,
n'igitwari turi kumwe twicaranye, amamagana mu cyumba nk'umuhungu w'imfura kandi yakundaga. Icyatumye amamagana cya mbere yabwiraga ko nsa na se umubyara mu mwibutsa. Abandi bose arabaheza, arambwira ati mwana wanjye uramenye, ngiye kukubwira ibanga ariko si wibibyemo urwangano. Ambwira ko impamvu data afunzwe azira jenoside yakoze atabishyirwa nk'uko abivuga. Icyo gihe data yari afunze akatiye imyaka 25 kuri gereza ya Ririma. Araje ambwira ko ntazagera n'undi nitwaza wo hanze umuryango azize umuryango yashatsemo ari wo muhitanye. Nabwo ntabwo byari byoroshye. Ku ruhande rumwe ijambo namubwiye rya mbere naramubwiye ngo amaraso yawe amenywe ngomba kuzayahorera. Arambwira ngo muhungu wanjye si icyo mutumye, humura ndahari. Ansaba kujya hanze, ngiye ngarutse nsanga yaraje gushiramo umwuka, biraba birarangira. Muri urwo rugendo famiye tuvukamo iyo kwa mama yaricaye ikavuga ngo umwana wacu iwanyu baramwishe, kwa mama simbashe kujyayo. Kwa papa naho nahagera, nyoko yadufungishirije umwana ndetse n'abavandimwe be, naho kwisanzura bikaba birabuze. Sosiyete mo duturanye nabo bikabuko. Ntabwo byari byoroshye gukura witwa umwana w'umwicanyi, cyari igisebo gikomeye kuko nabyibuka icyo gihe byose bikurizamo no kuva mu ishuri, amashuri ndayaparika. Icyatumye mparika amashuri nari ngiye ku rugamba rwo kurera ababyeyi barumuna banjye kandi ngomba no kugemurira data umbyara. Kandi icyo gihe nanjye rero umwana nari mfite imyaka 10, ntabwo byari byoroshye. Ndabyibuka nagize amahirwe yo gusubira ku ishuri njya kwiga, ariko ntabwo bicara ku ishuri. Abo twicaranye abana bakomoka mu miryango y'abarokotse jenoside, yego simbashinze icyaha kuko nanjye iyo twicaraga ndeba abo kwa papa numvaga ari ikibazo. Bajya kumbwira akavuga ko ndi umwana w'umwicanyi. Igikomere cyane nakuyemo, ubwenge bwagiye busubira hasi, amanota nagera mu ishuri arabura. Na data ageze ngo arafunguwe, nagira ngo ndabimubajije akambwira ko arengana, akambwira ko ndi igicucu na mama. Ku giti cyanjye ntabwo byari byoroshye, byari bikomeye. Abavandimwe nabo bamwe na bamwe ntibafate neza mu miryango kuko njye nashaka kumenya ukuri cyane. Mu mwaka wa 2016 ndabyibuka nibwo nabashije gutera intambwe ikomeye, mbifashijwemo n'urubyiruko rukomoka mu miryango w'abarokotse jenoside, ku itsinda bari barashinze mu murenge wacu bita Humura Rwanda. Umwe muri bo yaranumiye njyayo, ariko njyayo icyari kinjyanye cyane gikomeye, ngiye kumva nimba nawe ari bumve ko ndi umwana w'umwicanyi. Icyo gihe sinari gusubirayo. Ngezeyo club iranyakira, nyijyamo, nangira gake gake,
bya bikomere nari mfite bigenda bishira, ariko naje kongera kugira igikomere gikomeye, ariko nanone naramaze gukomera. Ubwo ndabyibuka hari igihe cyo kwibuka, tugiye kwibuka umuntu umwe arambaza ngo ese ko abandi bibuka bawo bishwe wowe uribuka ndi? Ndangije bitewe n'umutima ukomeye nari maze kugira, ndabwira ngo njyewe iki gihe kigeze, nibuka ubunyamaswa, nibuka ubugome, nibuka umutima wo kwanga umuntu ababyeyi banjye n'umuryango w'umukamo bagize, bigatuma ndira, bigatuma mbabara, ariko nzi neza ko bitazasubira. Muri make rwa rugendo rukomeye, ariko iyo naza kugira iyo club na bimwe mu biganiro nagiye mbona bitandukanye, ndahamya ko bitari gushoboka. Ntabwo mba ndi hano, ntabwo mba nkomeye, ariko ndakomeye kandi nzi ko bitazongera. Murakoze. Arakoze cyane Adidas ku rugendo rwe adusangije. Ntimugire ngo biba byoroshye kuba bivuga, nuko afite uburyo yakize. Utarakize ntabwo ushobora guhagarara hano ugire icyo usangiza abandi. Icyo nabashije gukuramo nuko Adidas ntabwo yigeze aba umwana, yafashe inshingano akiri muto, atangira guhangana n'ibibazo atagizemo uruhare, atangira ipfunwe muri bagenzi be no mu bo yabanaga nabo kubera ababyeyi bito. Icyo numvise kindi ni uko umubyeyi we w'umumama igihe yavaga mu mubiri yamusigiye umurage mwiza. Aramubwira ati ntuzabe ikigwari nka se. Nibaza ko hano turimo turavuga umurage tugomba gusigasira, kwimakaza. Ni umurage w'umunyarwanda nk'ababyeyi, umurage niwe tugomba gusigira abana bacu. Arakoze cyane Adidas. Reka mpe n'umwanya Kariza Lorette na Neri, nawe ni urubyiruko rwavutse nyuma ya Jenoside kandi avukira mu muryango ukibabaye, ugifite ibikomere kubw'igice kinini cy'umuryango wabo cyari cyarishwe bazira ko ari Abatutsi. Nyuma umaze gukura ugasobanukirwa amateka asharira igihugu cyacu, ukanasobanukirwa Jenoside, wanditse n'igitabo. Sinzi ko igitabo kimwe mwabashije kugisoma, ariko ni igitabo mu magambo make ngo gifite title ivuga ngo ni imbeho munsi y'umukororombya. Imbeho munsi y'umukororombya. Ntabwo bikunze kubaho ko mu myaka yawe uba wakwandika igitabo, ubwo hari aho wakuye inspiration, baratubwira aho yavuye, udusangize n'urugendo rwawe, ibikomere by'umwihariko wagize kubera amateka yawe ndetse n'uburyo wakoresheje kugira ngo udaheranwa nabyo. Igitabo wanditse ugaragaza icyizere cy'ubuzima, utanga icyizere mu rubyiruko ruguteze amatwi uyu mugoroba. Murakoze cyane bajya kuba muteraniye hano, urubyiruko bagenzi banjye wese ndabasuhuje. Amazina yanjye uko babivuze nitwa Kariza Lorette Neri. Njye navutse mu 1999. Nanjye nk'uko Adidas yatangiye avuga ubuhamya bwiwe, navutse mu muryango ukibabaye, ugikomeretse ndetse utari na munini cyane, ariko iyo ukiri umwana ntabwo umenya ngo umuryango ugomba kuba ufite abantu bangahe kugira ngo bari munini. Wowe ubona ko uri gukura kandi ubona ibyo ukeneye byose, wowe wumva biguhagije. Ariko uko ugenda ukura nibwo ugenda umenya ko abandi bafite imiryango minini, bafite abo bajya gusura mu biruhuko, ndetse n'ubwenge ugatangira kubugarura ukabaza abo udafite aho bajya. Ku myaka mike hari igihe utabisobanukirwa, ariko Jenoside yo uyizi.
nanjye nk'abandi bana bose bavutse mu muryango mutoya ndetse umubare munini ukaba warishwe muri jenoside nabimenye ntinze. Iyo ubimenye nibwo bitangira kugukomeretsa ukanabona ko hari igice kinini cy'ubuzima bw'ababyeyi bawe utazi. Hari igihe baba bafite ibikomere, baba bafite indwara bagendana badashobora no kukubwira kuko uri mutoya, ndetse ukigegesera cyane kugira ngo utagera n'aho umukora agakomereka cyangwa uvuga nk'ikintu akaba yakomereka. Ibyo byose byari ibikomere, ariko nk'umwana ntabwo nari kubimenya. Ubwoba bwinshi umuntu ahora agira, iyo umubyeyi ahora afite ubwoba, ntugende ntuva aha ngaha utagira icyo uba, ni ukubera cya gihunga n'ibikomere baba barahuye nabyo muri jenoside. Genda bijya no mu mwana, ukaba ikintu cyose ugiye gukora ukaba wumva ufite ubwoba, ukagira ubwoba bwo gutsindwa, ukagira ubwoba bwa buri kintu kimwe cyose ugiye gukora. Ndetse umuryango utishimiye, gukorera muri sosiyete itishimiye, biba ari itandukaniro rikomeye. Hari ukuntu ukura bitandukanye. Ibyo byose ni ibikomere nsangiye n'abandi benshi baba baturuka mu miryango y'abarokotse jenoside. Njye ntabwo byangoye cyane, sinzi impamvu sinzaba nakoraga imbaraga, ariko byangoye ntangiye gukura ngeze muri segonderi. Ubwo ahubwo nasanze atari njye ufite ibikomere bikomeye, ahubwo hari n'abandi benshi batandukanye bajya bafite ibikomere bitandukanye nk'ibyanjye, batava mu miryango y'abarokotse jenoside, ahubwo bava mu miryango y'abakoze jenoside yakorewe Abatutsi, cyangwa se yabafashwe cyangwa baturuka ku babyeyi bafashwe ku ngufu. Ibyo ni byo njye byambere igikomere cyane. Nahise mbona ko nyuma y'uko twavutse nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi ntabwo byarangiye, nk'uko bamwe bajya babivuga ngo nta sano dufitanye n'amateka cyane kuba twaravutse nyuma yayo, ahubwo nabonye ko dufitanye isano rikomeye ndetse rya hafi kuba twaravutse nyuma yayo, kuko abenshi bavutse u Rwanda rukiri hasi, yaba ari mu bukungu, yaba ari no mu isanamitima, ntabwo twari turi ku rwego nk'uko turiho ubu ngubu. Ibyo ni byo byambereye igikomere gikomeye cyo kumenya ko sosiyete ndimo y'urubyiruko rumeze nk'urwishimye, bari bose birirwa mubona bari kwifotoza bameze neza bari guseka, maze kumenya ko bose baba babaye cyane ndetse bafite ibikomere bagendana nabyo badashobora kuvuga. Niho byangoye cyane kumva ko buri muntu wese turi kumwe afite umusaraba wiwe utandukanye n'uwanjye cyangwa uhuye n'uwanjye, ariko arawufite kandi uramugoye. Nibwo natekereje kuba navuga icyo kintu, ari cyo transgeneration trauma cyangwa uruhererekane rw'ihungabana riva ku babyeyi ryo ku babyiruka, ariko nkumva nta buryo mfite bwo kubivugamo ngo nsobanure, cyane ko ntari narize wenda na biology ngo mvuge ngo byaciye mu maraso, ariko aba bana bafite ibikomere. Ariko njye narabibonaga kuko nabanaga n'urubyiruko rugenzi rwanjye buri munsi. Mfata umwanzuro wo kubyandika mu gitabo kuko numvaga aricyo kizabikwa igihe kinini ndetse nzanavugaho imyaka yose n'ibindi byose byazabigikurikira. Mvugamo abana bose tubana muri sosiyete, wenda ababyeyi baba bakuze, baba bari kubaka, bari kubashakira minerivare, bari gukora ibindi, ariko bari abana mvuga ko bakeneye ubufasha cyane. Ngaragaza ibuye buri wese agomba kureba, hato ejo n'ejo bundi leta zica amasuka yacu turi gukoresha twubaka ubuzima bwacu. Nibwo nanditse icyo gitabo kivuga ubukonje munsi y'umukororombya. Ni ukubera ko nabonaga ko u Rwanda rumaze kugira icyizere rufite umukororombya, ako hakirimo igice kinini cy'abantu bagikonje, kandi abo bantu atari bo bitezweho kuba bakonje, kuko urubyiruko twitezweho imbaraga zidasanzwe, ariko nyamara haracyarimo badidasi, haracyarimo n'abandi bataranafubuka ngo bavuge ibikomere byabo, bakifite iryahungabana bavuga ngo rikomoka ku ishyiga, bakomora mu rugo. Baracyarimo babana bafite ababyeyi barwaye cyane kubera ibikomere bya jenoside, bahora babona umubabaro buri munsi. Harimo abana baretse inzozi zabo, wenda bashaka kuba abahanzi cyangwa se abaganga. Umubyeyi akakubwira ati mwana wanjye ngenda ashaka kuzaba umufundi, ni urugero. Umwana akabireka akava muri ubwo buhanzi cyangwa akava muri ubwo gukina umupira kugira ngo ashimishe. Urumva ko nabyo ni umubabaro bagendana. Hacyariho wa mwana utanga umuryango w'ababyeyi badahuje ibyiswe amoko, akaba areba izo ntonganya zose yavuze nyuma ya jenoside n'ibyo, ariko aracyari kandi arababaye, ntari bubivuge. Hari igihe bajya kuvuga ubuhamya bakavuga ati n'ibyo babibonye mwebwe burabivuga iki, nk'uko ndetse bamubazaga ngo uribuke iki. Ikintu cyari cyambaye gikomere cyane cyo kumvikanisha ko abo bana ntibaravuga. Njya no kwandika narebye ibitabo byaba byaranditswe ku mateka ya jenoside, nsanga byose n'ibyo abantu bayabayemo, cyangwa abashakashatsi bo hanze bari kuvuga uko bayabonye. Mbura umuntu wavutse nyuma ya jenoside uri kuvuga kuri jenoside, ndavuga ati ntibaranabimenyera yuko aya mateka ari ayacu.
ntibaranabyumva, ntibazi n'uko dutekereza, batekereza ko dutekereza nka bya bintu byabaye, nyamara n'ubuzima bwacu bwa buri munsi iyo uri kwiberera kuri televiziyo wibuka uko umubyeyi yari ameze, iyo wavutse kuwafashwe ku ngufu buri munsi arabikubwira, urabyibuka, iyo ubyutse urabyibuka. Nta nubwo ari igitangaza urubyiruko rwinshi rwavutse nyuma ya jenoside rujya rurota jenoside, ntabwo mbabeshya, benshi turavugana barota jenoside kenshi, ukanashudukira hejuru utarayibayemo utaranayibonye, nyamara no kubivuga bikakunanira mu bantu bakavuga ati baranzika, baravuga ko ari byo nigize nabaye umusazi. Icyo cyo cya mbere gikomere rero kugira ngo mpuze ibyo bintu byose byandike kandi mbwira ababyeyi bacu kugira ngo batwumve, nicyo cyari cyarangoyemo. Aho nakuye imbaraga ho nuko numvaga ko nintabikora none, nigaga mu wa 5 segonderi, nubwo ntabashije kwita nsohora igitabo, ariko navuga ati nintabikora none ndabona nta wundi muntu uzabikora, kandi nidutinda ejo n'ejo bundi baba bari kuvuga ngo uriya mwana ari mu biyobyabwenge, wamuganiriza ukumva ni ibintu byinshi bimuri mu mutwe ataravuga, nkavuga ati nintindaho gatoya n'urundi rubyiruko ntirubimenye, ariko nimbivuga none arabimenya ko afite ikibazo, ko afite indwara, wenda yegere umuganga cyangwa se yegere umubyeyi amubwize, kuko aramubwira ati bwa buhamya bwawe ujya uvuga nubwo mba nkomeye ndashaka kurira, ariko iyo ndyamye ndagutekereza nkababara, iyo ndi kwiga nshyiramo imbaraga nubwo byanga uvugisha ukuri. Niho numva nakuye imbaraga n'ubudaheranwa bwo kugira ngo nanjye mbashe gufasha bagenzi banjye, twese tuvire mu mwijima rimwe tuzamuke. Murakoze.